Ego ko abasore ba Kigali turigereza koko. Iyi kamyo siko nijoro nasinze. Ego ko rwego ntabwo nari nzi ko ari wowe. Kanze mwishyura vuba vuba mvuye hano. We, byuka usohoke. Haguruka. Babe. Sohoka wana. Haguruka. Icyo bitabo ko nuzi uri mu. Haguruka usohoke nyine. Nta bindi haguruka usohoke ngiye kujya mu kazi. Hakeye. Nese ko ugiye kujya mu kazi bivuze ugomba kunsohora nk'usohora. Oya sohoka sohoka sohoka. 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 Uransora kubera iki? Sohoka sohoka nyine. Mbwa ko twari inshuti. Oya sohoka. Oya sohoka. Ase nanifungira imisatsi byawe. Yavuze usohoke. Cya usohoke ujye kwifungira hanze wasi. Ndashaka kujya mu kazi. Sohoka. Sohoka sohoka. Sohoka. Sohoka wana ndashaka kugenda. Amasaha yamfasha. Sohoka. Sohoka sohoka. Sohoka. Ibindi bibera hanze. Ntambaye ubusa. Sohoka fata fata agasuti. Akira fata. Fata sohoka genda ukambarira hanze. Sohoka. Genda ukambarira hanze. Ntabwo ndishaka. Reka ndebe ibindi byose biri hano kuguhereza. Sohoka tugende. Sohoka. Komana yanjye. Amafaranga yanjye. Akira ibintu byose amafaranga nayagushyiriyeho sohoka urayabona ugeze hanze akira agasuti kawe sohoka. Sohoka sohoka. Sohoka ubu ngubu uri kunsora gutya kubera iki? Fata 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 byose. Fata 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 sohoka ugende. Fata fata dore n'isuti yawe fata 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 n'ibikweto byawe. Fata byose genda. Genda twarangiranyije. Ubwo byarangiye kandi. Ntuzana. Ikariso yanjye se. Aho uzagura n'indi ntabwo nsubira mu nzu. Sohoka genda bye. Ndaje nyingi. Ndaje ngiye kwambara agasenyezi nyingi genda genda oshi oshi. Ramborera. Ako cyari kiryoshye. Amafaranga nayabuze y'inzu bose barimo baransora nabi. Umva n'ibyo kurya byarashize muri stoke n'amazi yo kunywa yararangiye, ibintu bimeze nabi rwose. Ikibazo reka ntegereze ndebe. Sawa. What did? Wowe Katinesi. Sisi wangu. Atekera kufanya kuza nk'abajya. Umeze ute? Guess what? Oh, uyu munsi waririye none? Usa neza. Amafaranga y'inzu wabonye se? Byihurisha mpamagaye mama. Mba nkuzaniye icyo kurya mwana wawe. Mpamagaye mama ambwira yuko amafaranga ntayafite. Kuri igicucu. Kuri iki gihe umukobwa w'inkumi nkawe uracyasaba amafaranga ababyeyi? Kuko si ibyo kurya ubikuye mwana, isuku inzara yarinyishe. Ariko rero tuvuge ibintu dusubira ibintu. Ntabwo nzahora muri gusa nzahora nkuta mu kanwa we. Nganga. None se kubona nabuze amafaranga wagira ngo mbigenze gute? Bigenze gute? Ubu aka gasura kawe kakumariye iki? Nese wagira ngo nkore iki wowe? Amafaranga narayize ndayabura. Yego. Komeza uyayiguze ahanayabona. Urayize uzicara ngaho kwizanira. Ese simpamagara mama ngo agire uko. Ubu se amajoro ndara. Amajoro ndara. We ntabwo wayarara. Hari icyo mfite udafite. Nabishobora se buriya Katine? Icyo utashobora ni iki? Ngaho basi izo pase zime ndebe. Izo pase ziguhe. Uzazana ubwo burokore bwawe se? Sha inzara yariranyishe nkumbuye pizza. Usibye na pizza n'inkoko wayirya. Kuko uzinariye iki? Uzinarariye iki? Njyana se mwana nimbona arabishobora. Njyane. Wow! Video call. Yes baby. Dore ndi kumwe n'umushuti wanjye. Hi. Gahunda se. Flotte y'uyu munsi. Aka kana siri kukabona. Kakuzanire. Nyine nk'uko uri kubibona turimo kurya pizza. Hanyuma mvuye mu kazi mu kanya. Baby girl. Bye. Umva rero nkubwira wa mukobwa we. Va mu bugoryi. Bigende va dushaka abagabo dushaka amafaranga ibyo ngibyo iri kugenda. Abo bagabo se hari ahantu uzi bari ngo ugende ubakire. Ahubwo se reka nkubaze. Ko ubukene bumereye nabi. Reba buri munsi usigaye utahana ibyo. Ariko ntuzi kugira ngo ushonje. Nyine ndashonje inzara irananyishe. Umva nyine ibyo ndi kukubwira. Ikibazo ufite ni icy'amafaranga. Ikibazo ufite ni icy'amafaranga ndabyumva. Umva icyo ndimo ndavuga. Witeguye ko icyo kibazo cy'amafaranga gikemuka ahubwo se turiririrwa iki? Hari umutipe nahoze mbona kuri ntoza. Kuri iki? Kuko aravuga duterasenera. Ndamwandikira. Mwandikira urebe njye ndabona ibyo kwishyura inzu bitarimo njye ahari. Nose njye nzakomeza gutunywa nk'umwana. Uzongera unkomeraho ku nzu nanone. Oya, ntabwo ibyo nazabivamo. Cyangwa se tujye gushaka amafaranga. Hano ubukene bumeze nabi buranyishuye mamagaye na mama mutera. Numva reka nkubwire maze nkubwire rero. Uno mutipe naramuka mpamvu yakayemera. Ubundi umugabo yakwandikiye uba ugomba kumusireyingira. Ndabishobora. Yakwaka amafoto. Ukajya umuha amafoto ari sexy, reba hakurya imyenda mba nambaye. Nabibonye. Nabona? Yego urabishoboye. Wowe Ugomba kubyiga bisaba iki se? Ugomba kujya uwifotoza amafoto ari sexy, ibipantaro byawe ukabivamo, ukambara umwenda. Kwanza reka nze nkwereke, nze njya muri garderobe yanjye. Ngaho tugenda ubanyereke ndebe ko mbishobora. Nkuzanira umwenda wambara. Nyaruka. Ubanguke nari. Ubwo uranyigisha nuko basireyinga nabyo nzi. Umvaye muko. Reka ati no mu mwenda utaka niko unzaniye. Kano karashaka kubera washyano. Umva icyo ndi kukubwira wanshinze. Hari igihe ujya ku mugabo akakurongora ntakwishyure. Bibaho nabyo. Ndabigenza ninatanyishyura. Izo ni imvune zo mu kazi ambara abantu uzawe. Gira vuba kandi. Reka njye hano mu cyumba nambare. Hari umutipe nshaka ko tujya gukura inkoko. Ubwo ari ukujya ndagenda nari. Yavare. We Pierre we. Shabanzaniye shangagira vuba banguka sha dore ndimo ndihuta ndimo nashaka kugenda. Zana de wanindiye byatare. Umva rero nkubwire. Nizeye ko aka kawunga kose ari akanjye ko ndashonje cyane. Ute usonga kawe. Rwose nta kibazo. Okay, very good. Hanyuma nzanira imboga vuba vuba. Iki si ikiro n'inusu? Very good. Nzanira noneho imboga we kandi nizeye ko harimo ibishyimbo n'imboga. Nzara yishe umugabo hano banguka. Yes baby, umeze gute? Est-ce que ça va? Ça va bien, umeze neza? Umva ngufitiye ikintu cyitwa umuzigo. Take away. Take away se ushaka kumbwikira? Ahubwo ready. Umva nzatayikunda. Ndetse nzatayizi. Ubwo ushaka kumbwira ko wamboneye umwana se? Ahubwo urampa komisiyo. Nyine urumva uramuha ijana naho umuheseye mwana. Mwebwe se muri hehe? Uri he wowe? Sha ndi mu rugo tu. Ah wow. Ndikuva hahandi harya haruguru ku muhanda ruguru. Mugezi wanjye noneho. Hanyuma sha ntacyo ngane mupfe kuza ndebe uwo muzigo. Hari inzoga. Aha turabireba. Umva numfosho. Turabireba ndakubwiye we mubanze muhagere. Ibindi turabivuganaho nta kibazo. Okay. Jamani ndebe za shyano zirahageze nk'uko ibyo bavugaga bari hano ubusa ubwo aya mashyano mba mbeshya ko ngiye guteka inyama ko mba ndi kurya inyama za buri munsi none zimfatiye n'ahakubiswe n'akawunga ariko ngiye kuraririra. Damn. Karibu. Sari bimeze gute? Umeze neza. Umeze neza? Yes. Karibu. Divine, she's my turabana. Hi Divine. Ni umushyitsi wanjye. Umeze neza ariko. Ya musanze nari nindi nibereye mu rugo nandi guciringa. Nari niturije nyine bisanzwe. Nta bintu byahatari. Maze iminsi nisohokera cyane. Shama maze iminsi ndi stressed byatari. Tuvugane. Okay. Ndabona asa neza n'umwana mwiza biragaragara. Senga ni nanjye nk'ijana. Uretse gato reka turabivugana nareka. Hanyuma uretse nyine turabivugana narebe. Humura turabiganiraho narebe. Ariko na mbere yo kwicara nubwo hari utuntu twinshi nari ndimo ndategura mwaza gato nkababwira hano hanze nta kibazo. Tuse nk'abatemberamo imbere twabona akantu twagura n'akantu ko kunywa. Tugende dushaka akantu ko kunywa. Cyo kurya se? Icyo ushaka subize sibyo. Divine ni umwana mwiza aritonda. Muze tugere hano imbere. Ubwo zamubikira icyo gihe. Uzi ko yahingutse nurangiza nkayitangira. Muze tugere hano imbere nta kibazo. Muze oya ibyo byihorere. Muze mbarebe icyo kunywa n'agachicken wenda cyangwa udupiza. Muze tugende, muze tugende Divi. Muze tugende. Ndabyodaringa nari kubyoda ariko muze dufatira akayaga sibyo Divi? Mufate akayaga sibyo? No gutembera mukafata akayaga uko bimeze. Ngaho muze tugende tugere hano imbere. Yeah. Amaninja twarayamenyesha. Ubu rero mwibwira ngo nahomba akawunga kanjye ikiro n'inusu. Pierre gore rashanzanira nzanira n'imboga byose.